Reka dusengere uyu munsi n'indi minsi ikurikiye. Mana nyir'impuhwe n'imbabazi, Mana wowe uvuga bikaba, wategeka bigakomera, ba nyir'ububasha n'ubushobozi, Mana uri igitangaza, ushobora byose kandi ni wowe Mwami wenyine, ntawagusimbura ku ntebe kuko nta musimbura uhari, ni wowe gusa, wowe Mana Nyagasani, kuko ari wowe koko utugize, ukaba umuremyi w'isi n'ijuru n'ibiyiriho natwe ubwacu. Mana, duhe kukubaha, Mana, duhe umugisha, duhe gukora ibinoze, duhe kurangwa imico myiza kandi duhore nawe iteka twunze ubumwe. Mana, duhe kuva mu byaha, duhinduke tube abantu bazima, duhe guhirwa kandi tunyurwe n'ibyo dukorera. Mana, duhe umugisha, duhe kurangwa no gukora ibyiza. Mana, ibyo dukora byose biduhe kugendana nawe. Kandi Mana Nyagasani, ibibi twifuza gukora uduce intege, ubwonko ubu use naho ubugabanya mu bwenge bwo gukora ibibi, ahubwo Mana Nyagasani, uduhe gukora ibyiza. Mana, uri umurinzi ukomeye, uri umutabazi, ubona ko benshi twapfuye duhagaze, ariko uragumya ukaturinda, ukatwongerera iminsi. Mana, imihanda duhoramo, impanuka zihoramo, ukagumya ukaturinda. Intambara ni nyinshi Mana, ariko twe turacyariho, ariko Mana, dukeneye umugisha wawe kuko abenshi twamaze kwandura nk'uko ubundi twapfuye duhagaze, muri make tumeze nk'ibishishumbwe, ariko Mana, uragumya ukaturwaza kuko udukunda cyane. None rero Mana Nyagasani, tugusabye umugisha, tugusabye amahoro, tugusabye umutekano. Mana, tugendeho, tubeho. Mana, uyu munsi turawiriza, ijoro rigacya, ukwezi kugashira ndetse n'umwaka ugashira, imyaka ikaza n'indi. Mana, uri igitangaza, ushobora byose kandi uri umwami koko, ndetse uri umwami w'abami kandi badasanzwe kuko nta musimbura ugira. Mana rero, uyu munsi kuri ino tariki turagushimira ko turi amahoro, tukagusaba ko Mana wakomeza kuturengera, ariko Nyagasani kongera ukatuzura kuko nta buzima dufite, kuko dukeneye ubuzima buzima, atari ubuzima bwo kuvuga gusa ngo umuntu ari aho gusa ni muzima. Dukeneye umugisha wawe Nyagasani, dukeneye kuva mu byaha. Mana, tubabarire, tubabarire ibyaha byacu, turinde ibihano Mana, uduhe guhinduka, uduhindure tweze Mana, tugire ibikoresho byawe, udukoreshe kuko twebwe tubona ko twamaze gutana, ubwenge bwabuze, ariko Mana, twongere ubwenge, imitima yacu yeze, yongere imitima mizima, n'ibindi byacu byose twangije wongere ubirevize Mana ushobora byose, ariko twebwe ubona ko nta mbaraga dufite, umwanzi sekibi agumya kudukurubana, ariko Mana, nawe ugakomeza ukavuga ati: "Mugaruke, mugaruke", ariko Nyagasani, kubera ibyaha byuzuye isi, ugasanga twabuze imbaraga, kubera inzara iri mu isi tukabura imbaraga, kubera kwifuza kuri mu isi umuntu akabura imbaraga, kubera irari dufite tukabura imbaraga, kubera kwifuza nabi no kwifuza iby'isi tukabura imbaraga, ariko Mana, tugire abanyangeso nziza, ubwonko bwacu buhe gutekereza ibizima byatuma tubaho neza, kandi Mana, turagusabye ngo ingabire zawe zitugereho. Mana, turagusabye ngo uduhe kongera kuba abantu. Mana. Rwose turagusabye ngo amategeko waduhaye tuyubahe, tuyakurikize, by'umwihariko gukundana hagati yacu nk'uko tubikunda. Mana rero, ni wowe wenyine ufite imbaraga, ni wowe ushobora kuvuga bikaba, wategeka bigakomera. None rero Mana, tugira abantu koko, kuko dusa naho tutari abantu kandi wari waturemye kugira ngo tube abantu, ariko turi kwitandukanya n'icyubahiro wari waduhaye cyo kuturema mu ishusho yawe. Twabaye nk'ibisimba, twabaye ibirura, twabaye impyisi. Turaharanira ayo mazina gusa, ntabwo duharanira amazina y'inuma n'intama. Ubu Mana Nyagasani, impuhwe zawe gusa nizo dukeneye kugira ngo twongere gukira, twongere kuzuka, Mana Nyagasani, kuko dusa n'abapfuye bahagaze. Mana rero nyir'ubuntu butagereranywa, imihanda tugiye kunyuramo, akazi tuba tugiye gucamo tujyamo, Mana, tuba dusabye uburinzi bwawe, kuko nubwo turi babi ariko Mana dukeneye guhinduka, nubwo bitugora ariko Mana turabizi ko tugoma rwose, ariko impuhwe za Nyagasani turazikeneye, tukongera tukaba abantu bazima, tukazuka, tukagira imitima mizima, ubwonko bukaba buzima bukera. Mana, amategeko waduhaye tuyagendereho. Mana kandi turinde umwiryane, turinde gushwana, urinde buri umwe wese aho ari. Fasha bashiki bacu, ufashe basaza bacu, ababyeyi, abavandimwe, buri wese, inshuti, abatagira kivurira, abarwayi, abapfakazi, imfubyi. Mana tubabarire, duhe kugendera mu nzira zawe, duhe amahoro, dutekane, duhe guhirwa, ibyo dukora byose Mana duhe umugisha kandi duhe guhora turi kumwe nawe inzira zose, ari wowe dukurikira, Mana kunyura inzira tubonye zidushora habi. Mana tabara, tabara Nyagasani, isi yo yamaze kwandura ariko Mana eza isi, abayiriho ubeze, kandi Mana Nyagasani ibibazo ni byinshi, tubabarire kandi wongere uduhindurire ibihe, nubwo isi yabaho abantu benshi ariko ndabizi ko wowe ufite uburyo ushobora kubikemura, isi kandi ikabaho neza mu mahoro. Shimwa, uhimbazwe Mana Nyagasani, fasha abayobozi bacu, ubongerere ubwenge kandi ubarinde gukora ibintu bishobora gutuma isi irangira, kuko ubona ko bamwe mu bayobozi bakuru utabakoreyemo isi bayubika mu gihe gitoya. Mana, isi yuzuye ibibi, yuzuye ibitwaro bishobora kurangiza isi mu masegonda, ariko Mana dutabare, tugire abantu, turinde guhemuka. Mana, buri umwe umenyeshe ko mugenzi wiwe ari we nawe ubwe, maze twongere kuba abantu. Shimirwa Nyagasani, uhimbazwe kuri byose, komeza utwiyoborere Mana, komeza intambwe zacu, utore tugendera mu nzira zawe. Shimirwa Nyagasani.